Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si turabakunda cyane ku Kwizera Yesu TV hano dukore ibiganiro bitandukanye ni kuri Alarme Alarme Ministries ni ikigo kiza cyane gifite ibikorwa bitandukanye kandi bishingiye cyane cyane katuvuge ngo kwiyoboka mana ndetse no bisata bitandukanye by'ubuzima busanzwe imibereho myiza ndetse n'ubukungu hano muri iki kigo cya Alarme uhasanga amacumbi meza ukasanga amasalle de conference cyangwa ibyumba wakoramo inama ndetse no gutegura ubukwe uhasanga ama jardin jardin nziza zitandukanye aho wakorera ubukwe n'ubundi hasanzwe hakorerwa ubukwe nanze kuvuga ngo amakwe atazaje mu Rwanda nkosora ahubwo akorerwa ubukwe butandukanye ahashyira amatente rwose ugasanga haraberewe haba ibikorwa byinshi guhakorera amahugurwa barakwakira cyane ni kagugu hano ikagugu ni isuherereye tuvuge mu gakiro ka Gisozi werekeza n'ubundi zabatsinda cyangwa za kagugu ni buryo bwawe ujya kuri santere ya kagugu yuvuye za Nyarutarama iyo ngiyo ni ibumoso urenze urusengero gato rw'abagatolike niho kuri Alarme wasanga amazu meza aho wacumbika nyine ukaberwa neza ndetse ukabata n'amafunguro bakora catering bakora ibintu byinshi kufita makwe bakora commande bagateka ni byinshi bakora byiza cyane hano kuri Alarme niho dukora rero niho wadusanga nubwo icyicaro cyacu nka Kwizera Yesu TV kiri muri Leta z'Ubumwe za Amerika ariko twebwe tujye gukora dukorera hano kuri Alarme Ministries ko ariho hano usanga nanone habereye hari amahumbezi ni heza bafite ibyiza ikaze kuri mwe bwose mbana ko kuri Kwizera Yesu TV Clement abagemenda garutse tubana namwe murata kuwundi turabakunda kuri share zanyu commentaire na like ibihe byiza kuri mwese turabazirikana cyane kandi muri imfura zacu muri nyangamugayo muri abantu beza twagarutse dufite imbaraga zidasanzwe mwebokamana amakuru y'ibokamana aragoye cyane kuri iyi si kubera ko y'ibokamana rizwi nk'abatagatifu ariko twagera mu makuru tugasanga atari abatagatifu kubera ko amakuru yo ajya hagati y'abatagatifu n'abatari abatagatifu tukabatumiriye abantu batandukanye babiri beza cyane kuvuga ku bijyanye n'amadini idini ryiza amadini abiri idini ryiza nirindi dini ryiza mu buryo bumwe ku bundi muraho mara neza krema amakuru ni meza turashimye nitwa abandi kwa dukurikiye nitwa Steven Sugira vuga butumwa mpuzamahanga ntabyo nzi icyo nzi ni uko mvuga ubutumwa ubwo amahanga niyo yabimenya kugenda bizi urabihakanye ubwo mubinyemereye ubwo nibyo urakoze cyane turi kubona umukozi w'Imana nanone Messie muraho neza muraho neza mwitwa abandi Semana Jean Damascene ku mazina y'umuryango mu baraka Yasini ku idini rya Islamu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku bayisilamu yasashimwe ku bakristo assalamu alaykum apa byita gute reka nongere ngo numwe y'Imana Muhamadi Imana mu amahoro n'imigisha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ariko mbivuze neza nange Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Ego ego. Amahoro y'Imana abane namwe. Kasha nange ni byiza cyane. Nanza byanyohera mane. Nibyo bita Shalom. Ariko abantu baba arokore ntago babyumva bagira ngo nama ni ndimi zijyanye n'imashitani iki. Niko byemera nawe? Imyemerere mu barokore. Ariko ku myemerere y'amadini buri muntu akoresha ururimi rwe n'umuco nahakomoka abirwanye se nuko batabizi cyangwa nuko babize bakarirwanya babizi hari no kububizi udasobanukiwe impamvu nk'idini rya Islamu utagiye kwiga ngo usobanukirwe ururimi rw'icyarabu kuko ryo risenga mu cyarabu imigenzo yayo yose ni y'abarabu kandi inada abanyafurika yutabyize urumva yuko akenshi hari igihe uri gukurikira ibyo utazi wabirwanyuze ngo nibishitane yego yego barakore bagira utuntu twabo nabo mwemera umwuka wera mwebwe
cyangwa aho abayemo yendo uraza kwibwa mu kanya imuka wera barabuze umuka wera sinabihamya akoze cyane suge Steven turakwakiriye turi kumwe na nande ya Yasini Yasini Steven hari amadini abiri amadini atandukanye yabarokore n'abandi batarabarokore ubivugaho iki hari amadini ikibazo ndumva kitarumvikana neza hari amadini abiri irya mbere ni ry'abarokore cyangwa ano afete ni ry'abatarabarokore abarokore nabavuga ko bandi ba bemeye Yesu umwami mukiza wabo bazasingira ijuru ngo barifite ni ryabo abakristo noneho akaba abandi batari abakristo ariko bafite izindi ntumwa n'indi myemerere ariko bemera Imana ariko intumwa ze Imana yatumye bazifite nk'izabo ariko Imana nabo bayemera ubibona gute ho wabyumvise ariko murakoze cyane buriya mundi turabanza dusobanura idini cyari cyo n'abantu bahuje igitekerezo bishyira hamwe bashyiraho amahame n'imigenzo bigomba kubahirizwa bakamenyesha batabyubahirije yuko iyo unyuranije nabyo ubukoze icyaha ariko atari ukuri k'umutima ni nko kuba mu kibina iyo ukererewe utanga amande kandi ari we wizanye rero iyo tuvuga idini bitandukanye no kumenya Imana gatandukanye yego hari abantu basenga amazu kurenza gusenga bakubaho bateranira kurenza kubaha Imana baza kureba so rero icyo ndeba ku bintu bijyanye n'amadini ubundi Yesu yarabisobanuye ngo ndavuga mu buryo bwa bw'iyobokamana nyine Yesu yaravuze ngo bansohoye mu nzu banjugunye nyuma y'urugo ngo abantu babaye byiza bansangayo idini niryo ryishe Yesu ubundi idini ririce Yesu yaravuze ngo bazabanga babamura bazana barenganya ngo kandi uzabica azaba yibwira ko akoreye Imana umurimo mwiza ngo ariko ujye ukirana kugeze ku gupfa so iyo tugeze ku bintu by'idini byaba birebire kandi kizakubwira abanyedini burya bakunda kubabazwa n'ukuri kuko baba barabeshya abantu igihe kirekire ariko hari abantu bafite ngo bitwe ngo amatorero ya gikristo nabo batagishaka kumva ukuri cyane cyane guciye mu itangazamakuru urivugaho iki kuko babeshya abantu igihe kirekire ntibashaka ko bimenyekana ari amatorero ya gikristo kwitirirwa ikintu no kuba cyo biratandukanye ushatse kuvuga iki sugira yaravuze ngo sinkibita bagaragwa ahubwo muri inshuti umukozi wo mu rugo n'umwana baratandukanye duhingero ndaguhingero inzara iteye mu rugo rwawe krema umukozi aragusezera ariko umwana wawe ntahoje urumva batandukanye kandi muri cyagiye cyiza bose bari bameze nk'abana no mu rusengero niko bimeze yego Yasini urakoze cyane turi ku rwego rw'amadini abiri atandukanye ubivugaho iki Yasini ya kumadini abiri atandukanye ngiye mbona ko habamo imyemerere ariko nunganiye kubyo sugera ari kuvuga ni igitekerezo cy'abantu bishyize hamwe kugira ngo bubake inyina amadini atandukanye akaba ariyo mpamvu ari abaporoso hari abahamya hari abayisilamu hari abakatoliki ariko uri kumva yo hajeho ikintu cyo guhuza bagakora ikintu bajya hani imyemerere yacyo urumva rero nk'uko sugira avuze ngo hari kuba kimwe idini kuba rimwe no gukora kimwe ni ibintu bibiri bitandukanye kubibamo nyine kwemera ibintu ariko utabikora nk'uko yakubwiye ati umukozi n'umwana mu rugo biranumvikana umwana ugiye kugaburira umwana rya mbere umukozi washobora kwiha kuko yari ari guteka ariko urabizi neza ko ushobora gukuramo n'akeza kugira ngo ugahereze uwawe no mu idini rero no mu madini iyo hari ibyo ukora ariko na Yesu yarabivuze ngo hari aho uzakoresha hari aho ushobora gukoresha ikinyoma kugira ngo ugere ku kuri gute Bibiliya irabivuga ivuga hehe na kubera ko yenda ntinjiye muri Bibiliya cyane nkakoresha Korani ndaza kubivuga Korani gusa avuga Korani ho yisa aho ngaho ntago yahavuze isa ni wahe niwe Yesu okay eh ariko yenda kubijyanye n'amadini aratandukanye kubera imyemerere y'abayi ako tukiraho isa Yasini ubuse uri umuislamu cyangwa ntago uri umuislamu oya ntago nyine umuislamu uburiki
ko ndo umukristo wahe umukristo mu itorero ntarimirwamo neza kuko ntago ndimikwa ryitwa gute ADPR urimikwa cyangwa nturakirwa ntago ndakirwa urasengirwa yego urabatizwa ariko ngiye muri ngiyewe ndimo muri ADPR yego uye muri wavuye muri Islamu ya muri ADPR cyane urakoze cyane uyu yavuye muri Islamu aje muri ADPR sugira no mu ADPR hanyima amadini abiri kuri wa madini abiri ushaka kuyavuga ho iki ateye ate uyabona gute madini abiri madini abiri cyo nyavugaho nuko ateye ndiheraho ngewe haro kutabona ibintu nkuko abandi babibona kuko ngewe impamvu yenda nahindutse nkaba ntakiriwe nagerageje kuryiga iryo nahozemo irihe irya Islam nagerageje kuryiga ndimenyaho ndigarukirije ubwo ibyarenzo yenda byose nakomeje ariko aho nagarukirije hari byatumye nyine mbona yuko ari byo ngomba guhindura hanyuma nibe bikorwa biranga amadina biratandukanye iryo dini wahoze mu ryakoraga ibiki iryo ugiye kujyamo cyangwa nandi ashamikiyeho nibiki ubona azakora ikintu cy'ambere gitandukanye cy'ambere gishobora gutuma wihe igisubizo n'icyumbajije kwemera intumwa no kwemera Yesu ni ibintu bitandukanye hari uwo muri reka dufate uwo muri 2005 tandukanye n'uwo muri 90 ikiremwa dufata Yesu tumufata nk'umwana w'Imana wanoherejwe ku isi akagira ibyo acungura akazura abantu akapfira abantu ku musaraba ni byinshi bigaragara akazuka cyane noneho ugafata ni numwa nayo ugashaka kwigiranya na Yesu twamufata intumwa tumwe n'Imana niko kandi Imana iri mu butatu butagatifu na Yesu aza mu butatu butagatifu ariko ni mwene buduru intumwa ifite ikomokaho Yesu ni mwene nde ntaga ndi kuvuga Muhamadi a Muhamadi mwene nde mwene buduru nukuvuga ni nkuko yenda avuga ngo ngewe Yasini umuhungu wa kabayiza cyangwa se umuhungu wawe nago ryewe kiryawe yego urumva mwene Sugira Steven kuko ni ibintu byumvikana urumva ahantu bitandukaniye twe bibira ntiyemere intumwa se yemere intumwa ariko Yesu arenze ku ntumwa ngiye niko mbyemera urakoze cyane Sugira Steven amadini abiri atandukanye abemera Yesu nk'umwana w'Imana nabemera iby'intumwa uyu byumva uri hagati yanjye na Yasini nawe nge nkajya hagati ubyumva gute kugira ngo abantu bave mu rujijo ubundi ikintu twabwira abantu badukurikiye cyangwa se tunungurana ibitekerezo ubundi dini ryica ibintu ribizi ubundi mu idini bigisha ukuri kutuzuye mu rukiko ntabwo babaza umuntu kuri bamubaza ibimenyetso nubwo waba ubeshya ariko ufite ibimenyetso uratsinda iyo ufite ibimenyetso mu rukiko uratsinda nanibwo bigera bakubwira ngo uravugisha ukuri baraguha ati ibimenyetso by'uko kerema yabikoze birahari mu rukiko rw'uke mu cyegihugu ubwo arirwo rwose ku isi yose nubwo wabirahe babaza ibimenyetso niyo mpamvu bakubwira n'ubu kerema bagufatiye hano kuri kamera baravuga ngo akekwaho kuko ibimenyetso bitaraboneka ariko iyo byabonetse ntabwo bagikwe aba yahamijwe rero idini rero byica ibintu ribizi nta muntu utabizi ko Yesu ari umwana w'Imana kubera ko n'ibitabo byose basoma barabigoreka kugira ngo cya kinyoma cyabo bagitwikire ariko bakizi neza erega yasenda gato reka ngende avuga ku idini nahozemo hari abantu benshi nyine kubera bakoresha ubajije umusilamu wese ahari ukamubaza ikintu abona cya mbere kibangamye mu idini rya Islamu yakubwira ikibazo cya mbere cyavuka no kuba asenga mu rurimi atumva atanazi nibyo ari gusenga cyo ni icya mbere basenga mu muri Islamu ntago rusobanurwa mu Kinyarwanda noneho ibaze ko isengesho rirasomwa
nibyo bakwigisha birasoma kandi isengesho nibyo abindi wasomye nibyo bakwigisha nibyo abindi nibyo abindi nubundi mwakuye imisengesho sibyo none se ni gute uraburi gusenga umuntu akagusobanura kandi uri wawe kandi ku Qur'an bavuga yuko nta kizongerwamo nta nikizakurwamo ni giki unenga mu Islamu wabayemo ikintu cyambere no ikintu uvuga nibyishimo ya eh birahari ntago aburi byo shima ibyo nenga bya mbere nicyo kirimo cyo kuba ushobora gusenga mu ruri mutumva cyo ni cyambere udasandurwa se mu rimi rw'ikinyarwanda cyangwa mu zindi bantu bumva mu rurimi rwawe rw'igihugu urimo aha rurasobanurwa ariko niba tugiye gufata bibiliya ne waba utarize wayisenga mu kinyarwanda ariko se niyo nibidini ari ngombwa kusenga mu cyaro mu rundi rurimi rw'abanyamahanga sibyo uragenda usenge mu kinyarwanda nusenga mu kinyarwanda Yesu aragutanga amahitaza kuko birahita biza Yesu arahitaza amahite yitambikamo ntabwo rivuga ngo bismillahir rahmanir rahim ubivuga mu kinyarwanda bivuga gute kandi utarabyize ngo umenye nuko bisobanura Yesu azakagata yivanga gute se nyine impamvu yakwivanga niyi none se niba utazi bismillahir niba utazi icyo risobanuye mu kinyarwanda urinyine urasenga gute kandi abantu muturanye abantu aho naho wakuriye kuko turi abanyafurika inenga ni imisengere mu rurimi rutengere icyo ni icya mbere gishobora gutuma ntanyurwa icya kabiri yenda tutajya dukunda guhuza cyangwa se ntumvishe neza ntananyuzwe se ko harabona shimye ajya bavuga ngo niyobera ritagatifu abakaterika kora kuvuga ngo niyobera ritagatifu ariko noneho kunyumvisha gusenga Muhamadi cyangwa se kumufata nk'uko abakristo bafata Yesu ariko hanze mu giterane cyangwa mu bantu ukavuga ko ari intumwa y'Imana ariko twaba turi mu itorero mu idini tukumva nyine niwe tugomba kunyuraho nk'uko uca kuri Yesu kwa kuntu bavuze ngo ni ingenzira y'ukuri n'ubugingo ntaho zajya kwa data ntamujyanye ubwo nahariya noneho nawe ukumva yuko nawe ntushobora kuzabona ubwami bw'ijuru atarutagendeye muki mu migenzo n'imyemerere ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumiye amahoro n'imigisha kuko ngiye ndabizinze kubisobanura nta kindi kwa ro kumwifuriza amahoro n'umugisha ariko uri kumva hari abantu babiri tugomba kunyara kugira ngo tuyibone ubwami bw'ijuru hanyuma wavuyemo ugwanenze iki washimye iki mu byo nanenze bibiri nibyo kudahuza ururimi n'igihugu turimo ngiye nakabaye numva niba bakora bira bya tafsir byo gusobanura numva bakabaye bafata noneho iri Qur'an ikaza mu kinyarwanda kuko ndakekana bibiliya ntago aho yaturutse ko sindahamenya ngo yandikiwe he ariko yari mu rundi rurimi kuko tumva yuko bibiliya ari imizingo ari inyandiko zari ku mizingo bagiye bandika abahanga mu myandikire sinzi ikuntu babashije kuba bafata rurira rurimi bakaruhindura mu gihugu runaka mu rurimi rw'igihugu runaka kugira ngo abari bazabashe kubisoma kuko umuntu wize mu wa mbere mu Rwanda cyangwa mu kindi gihugu yabasha gusoma bibira kuko ni ururimi rwe ni ukumuvuga ngo yamenye gufata inyuguti n'indi arabihuza bimuha kuba yabasha gusoma atarinze kujya kurangiza kaminuza ariko ikiriya cyarabo ntabwo ari ikintu wajya kwiga ntabwo ari ikintu wavuga utarabanje kujya kwiga ikindi cya gatatu ni ukunyuranya abantu babiri tugomba kwemera kandi bose bavuga yuko tuzagera mu bwami bw'ijuru tubanyuzeho ni Yesu na Muhamadi ariko umuntu wese uzanye uwo ari wese ukamushyira hano yakubwira yuko umuntu wa mbere azi wa mbere wakoze ibitangaza umuntu ushobora gufatira icyitegereza umuntu ushobora kuvuga uti uyu nguyu ndamuvuga nshize amanga ku muntu uwo ari we wese waba uwize waba utarize wuzu iyobokamana yaba utarize wese washyira hariya ukavuga Yesu baba ijana Yesu mbese muri make ni muri Islam mwabagamo yarabahaburaga oya ntago ari uguhabura ariko kuko nawe baramwigisha ariko ntibemera imigenzo bamwita Isa ni Isa nakoze cyane Sugira Steven turi hano turi kumwe n'umuntu wabaye cyane muri Islam aravuga ukuntu abyanenga nyuma yarabebye aravuga ngo no ifoke ingaruka mu barokore cyane cyane mu idini rya ADPR kuri wowe yubona aya madini atandukanye y'amadini ya gikristo
natemera Kristo ubwo yavuye mu madini atemera Kristo kuri ubona imigenzereze ya Kristo kuri ubu ngubu afate uyibona gute mu gutuma abatemera Kristo byibuze bakwemera kuri nyako kibazo dufite n'abavuga Kristo nabi kubera ko warihagije nibyo kumuvugaho birahari ahubwo nyine rya dini rihindura ubutumwa ryo rikaza kwigisha amahame yaryo kuruta amahame ya Kristo abigishwa babajije Yesu ni ikintu cyoroshye gusubiza baramubwira bati kudutumye ukaba wigendeye abantu bazabwirwa n'iki ko turabigishwa ba bo mu myumvire uko ntekereza bategezaga ko babwira ati ofisi zabiri Nyarugenge hanyuma konti zabiri muri Beka ni urugero amafaranga azajya aboneka muri ubu buryo nk'abantu tugiye misiyo arababwira ngo ikintu kigiye kubabeshaho mugende niba rufite ikanze byere imwe yisiga ajyanimwe mwebwe mugende mwere imbuto zikwiriye bihane abantu nibabona imirimo yanyu myiza bazahindukira ara abantu batajya mu materaniro ubundi gusenga nge nanubwo ndasobanukirwa uko abantu babifata uziko abantu kubera ko kwemera idini hari abantu bakubwira ngo ku isabato ndarya ibiryo bikonje tebyo undaka kubwira ati ku cyumweru nge ngomba kujya murya mbere ndaka kubwira ati mise ya mbere ntiyancika uziko kenshi birangira dusenze ibigirwamana ugute ushobora kutajya mu materaniro kandi ugasenga kandi cyane none subu ufite umuntu kwa muganga uri bugemurire uzi ko yaburaye hari na korali hari na repetition ya korali wabanze iki kandi wibuka usibye muri korali ntabwo korali yareka kuririmba ariko usibye kubanza gutabara sawa rero rero imigenzo rero niyo itugora igatuma abantu baba banyedini kuruta baba kuba abakristo cyangwa kuba abantu bemera imana gusenga ivuka wasenga usenga imana yawe yagushyizeho yaguhaye ubuzima inabuguha buri munsi ikugabura saa sita nimugoroba urumva ukayisaba ukayiha ibyifuzo byawe byose bitandukanye no kujya guterana n'abandi bantu guterana ni umugisha kuko iyo imigisha ize yije y'Imana imana umugisha mu iteraniro ntago rifata ntago riryamo ngo ritoranye umugisha okay yenda nko muri Islamu umuntu uyoboye imbere ari we imamu uyoboye abari gusenga yakoze n'abisengesho bavuga yuko ibi yakoze mu isengesho niwe biriho ntago bijya kuki kubaje gusenga yasenga akayobora isengesho nabi Imana ihereza umugisha abaje gusenga abari uwayoboye iteraniro akamuhana ni Imana ni yimuhana baramukubita inkoni ijana oya aho ngaho iby'inkoni ijana ni kwa kundi ngo ba wasambanye kuko bafite nyine imyemerere imigenzo n'imyemerere bitandukanye no gusenga afite n'icyo nandi gusobanura kandi ni ukuvuga ngo iyo uri gusenga aho waba uri hose wasenga nawe ntekereza ko ari umusesenguzi nadutandukanyiriza gukunda no kwemera kuri njye hagati yo gukunda no kwemera nabanza kwemera njye nibyo mbanze because cyo nemeye nicyo nakunda niho nshora urukundo rero twakubwiraga ko gukunda idini kwemera idini sibyo ariko gukunda bikaza nyuma none se urumurokore uyu nawe ni murokore mushasha ariko avuye mu madini y'abayisilamu mujye kunteranira se oya guteze twe turi kuganira atakwe kanyataka ntabwo tuganiye abadukurikiye bashaka kumenya ngo amadini twebwe turi gutekereza abantu n'amadini abiri yego turi gufata abantu bariho ku isi baremera imana supreme iri hejuru ariko uwo baca abo bacaho batandukanye ari n'abazabona ngo duciye kuri bikira ariko ubundi babacaho gute no bacaho bikira Maria mucaho nyine bamucira baca kuri Yesu Kristo abandi bagaca kuri Muhamadi abandi bagaca kuri niki ibyo byose tufashe ibyanditswe tukabisoma hatagiye amaranga mutima ya myemerere buri wese yamenya umurongo yanyuramo kibazo twe dufite ni handi dutinda sibyo handi dutinda bagira kondisiyo zabo burya urugo rwose rugira ukuntu ruyoborwa kandi iyo waruyobotse cyangwa se ururimo ugomba kubahiriza amabwiriza uba hari umuntu ungana nawe ariko ufite kondisiyo zo gutaha saa kumi n'ebyiri kuko niyo mabwiriza y'iwabo hakaba n'undi utaha igihe ashakiye kandi banganya imyaka no mu idini rero niko bigenda iyo wamaze kwemera ikintu none Clement kugira ngo none nkwibutse n'akandi kantu wabaye muri korali na n'ubu yego buriya muri korali iyo tuvuze ngo repetition
ni saa 10. Iyo cererewe usanga twakinze. Kandi twese hano turi gukenga si mu rugo. Ni mu nzu ya data niko tubyita twese. Ari cyakwinjiriza. Warangiza bakakurekera hanze. Bakanakubwira ngo ejo ntuzaririmba. Kandi wari kuririmbira Imana. Kubera ko ayo mahame twayemeranijeho nk'abantu bahuriye hamwe. Yego. Tugomba kugira n'amabwiriza tuyobora. Aho niho imyemerere rero igenda igonganira na kwa kwizera. Nje bumbwiye ngo urahamagaritse mu rusengero ariko umutima ugisenga nta kibazo nagira. Yego. Harakoze cyane Sugira Steven ndetse na Yasini. Shuti bakunzi turibaza amadini atandukanye. Amadini abiri. Na amadini yemera Kristo nk'umwami n'umukiza wabo andaka amadini ashingiye ku myemerere n'imyumvire yayo. Abemera Kristo nk'umwami n'umukiza wabo bakora kugira ngo none se aho afete baboshye gute babotse gute. Sorry gato. Wansobanura baboshye nababona sobanura baboshye. Wavuze neza ko aho wari uri. Hari Kristo umuhuza wacu n'Imana. Ariko wari uri hari Muhamadi umuhuza wabo n'Imana. Akose. Baboshye gute babohotse gute? Nicyo nabazaga. Reka nkubwire. Ubundi urumva Yesu urumva Yesu reka mbivuge gutya urumva Yesu atarenze no Yesu ari mutatu butagatifu reka mubwire impamvu arenze sibyo none se Muhammad ari muri Bibiliya ndagusobanurira ikintu washatse kumbaza Bibiliya ntago Muhammad avugwamo aza muri Korowani ariko Isa ari we Yesu ari muri Korowani ngaho ntandukanyiriza kuntu ubwira nyine abantu ndaza kubigusobanura ibyo wambwiye ukuntu baboshye ariko ndi kubibohora bicishije muko nguko sibyo Yesu ari muri Korowani bamwita Isa akaza muri Bibiliya nyina ari we Mariya bamwita Mariyamu ari muri Korowani sibyo abo urumva umubyeyi n'umwana bose bari hehe bari mu kindi gitabo. Ariko dufite ikindi gitabo kidafite zano mwa zirimo hariya kandi zatumwe n'Imana. Turi kumvikana? Dufite Bibiliya ntagirimo Muhammad kandi nawe ari mu nzira y'ukuri n'ubugingo kuba afite imyemerere yo kumwemera. Sibyo? Nawe utazakurikiza amategeko ye nk'uko yayahawe n'Imana. Nawe mu bwami bw'ijoro arakemangwa ntawe cyiri urubanza ndavuga ko akemangwa tugendeye ku mahame y'idini. Yego. Ariko none impamvu bavuga ngo Yesu ararenze. Nuri kunkurikira wese abyumve ko Yesu arenze. Ni nabyo nandi kuvuga ngo umuntu utarize rurira rurimi ngo agerageze kwiga. Icyarabo kugira ngo amenye imigenzo imyemerere y'idini arimo yewe urumva afite aramaga question mark urakoze cyane ababikurikira gutyo kugira ngo ubavaneyo bajye mu mucyo urabwira iki ntago mbavanayo kuko ntago mfite ubushobozi noneho uburetse gake ntubavaneyo wabagiriza ihe nama ahubwo icyo cyenda naheraho cyumvikana kubera ko ntago mfite imbaraga oya komeza bagira inama nabagira no kumenya inyanja twogamo biriya tubwa kari inyanja no kumenya inyanja twogamo rero sibyo tukamenya gutandukanya imyemerere iri ku mutima wawe n'imyemerere y'idini runaka urimo ubu ngubu ndi muri ADPR ariko mfite imyemerere yatumye mva hariya nkajya hariya sibyo yatumye mva muri Islamu nkajya muri ADPR iyo mpamvu ni iyi iri muri njyewe mu mutima wanjye na Yesu nekeye nk'umwami n'umukiza nkamenya yuko hariho n'iki na data wa twese ubwo rero uwabasha akantu gato natambitsemo ushobora guhita wibwira ni ukumva Yesu muri Korowani kandi batemera nk'iki nk'umwana w'Imana bamwemera nk'iki wabo icyo ni ikibazo azadusubiza muri comment murakoze urakoze cyane Sugira abantu bavuye muri hari ahantu batemera Kristo nk'umwana umukiza bugingo bwa bari bakemera Muhammad muri make inzira ya Muhammad ubahuza n'Imana
bavuyeyo nk'aba ba Yasini ati no ni gute se Yesu Kristo mutatu butagatifu arimo mu hose arimo muri Korowani arimo muri Bibiliya arimo mu buhanuzi arimo none turi kuvabwira ngo tutakomeze gutinda hariye baraje bageze mutatu butagatifu burimo Yesu Kristo umwami n'umukiza ubugingo bw'abantu batuyisi bemeye kumukurikira nizimbuto basanga kubakire Kristo umwami n'umukiza wabo zatuma bashikama bakaba abantu bahamya urakoze cyane muri rusange buri akrema ni imyizerere bahinduye ariko ntago bagiye mu ijuru n'ubundi baracyari mwise bagomba kumenya ikibazanye intego y'urugendo ndagorogera uramutse uteze bisi ivuye ikagugu igiye kimironko yagera nyarutarama abantu bose bakavamo byagukuramo kandi yikomeje ukomeza destination rero abantu bose badukurikiye nibaze muri iyo myemerere ariko yavuye mu kwizera kubera ko abantu batanu bashobora gukwerera imbuto uzabireba kirema umuntu ashobora gukorera ibintu byiza yakora ikosa rimwe kwibagirwa ibyiza yagukoreye ni nako mu buzima bimeze ushobora kuza mu rusengero uzika ari byiza uzika ari umunyenga banagusura bakwitaho wa welcome ariko byatinda ukagenda ubona abantu kuko nawe urundi muntu ariko intego y'urugendo numva ariyo yaba ngombwa kurusha ibindi cyane Kwizera Yesu TV turabashimiye mwese mbana natwe Yasini wakoze cyane kutekereza ibyo utanze kubyanye no gutandukanya amadini abiri agaragara muri isi rimwe ryemera Kristo umwami n'umukiza wabo n'indi tamwemera nk'umwami n'umukiza wabo ariko amwemera nk'intumwa turagushimiye ko utabiri ikiganiro cyacu mu Kwizera Yesu TV murakoze cyane Imana ibaho umugisha kandi buri wese agombe ashoze mu byo akora ariko nashishikariza ko buri wese agomba kugira gute kwizera yuko Imana ibyo yakubwiye izabikora kandi izabisohoza Sugira Steven urumvuga butumwa mu gihugu no hanze y'igihugu hirya no hino tushimiye ko itabutumire bwacu bushingiye kugira ngo turebe ko aya madini abiri ayemera Kristo n'umukiza wabo nataye byemera afite izo ntambara zijyanye no guhangana wakoze kwitabira igihano cyacu kandi ni muri televiziyo wakoze tugushimira cyane turashimira abantu bose bakurikira irivuga butumwa Kwizera Yesu TV n'abagize igitekerezo cyo kubiriho n'izi no bwaryo turarishima ni ryiza kuko ritari tandukanya nyine ibyo twavugaga nibita nibyo twaganiraga kandi tujya dukurikira ivuga butumwa ryabo hari umusanzu ukomeye batanga mu bwami bw'Imana ubwo visionnaire n'abandi bantu bose babigira mu ruhare kugira ngo bitungane Imana ibahe umugisha kandi mwakoze kutugirira icyizere Imana ibahe umugisha icyerekezo ku bantu bose uratanga ni iki nk'umuvuga butumwa usoma Bibiliya wayesobanukiwe kandi usobanura hari ijambo ry'Imana riri kumfasha riri muri haba ku gice cya mbere murongo wa gatanu riravuga ngo yemwe bari mu mahanga mwese mwe mwitegereze kandi mwomirwe kuko mu gihe cyanyu ngiye gukora umurimo mutari bwemere n'ubwo mwabubwirwa twenda kubwira abantu ko buri wese ari mu gihe cye kugikoresha neza kugikoresha nabi byombi biri mu biganza byawe ariko uko byagenda kose umuntu yakaba yazi gukoresha igihe cye neza ari byose ni wenda yakoze akavuga ati mu gihe mfite wahitamo gutya ku bintu byo nabibayemo iki gihe n'abadukurikiye rero biga gukoresha igihe aho waba uri hose ibyo waba ukora byose aho waba ugenda hose akazi kose gukoresha igihe yego Yasini Yasini abataravayo ngo amurikirwe nk'uko wamurikiwe urabwira iki Imana izabikora kandi bazavayo bazasobanukirwa hari igihe kitarajya nibyo mukozi w'Imana sigera hari kuvuga hari igihe kitaragera isaha yabo ntiragera kubera ko hari ibyo nge nibwiye ariko mbisanisha n'ibiriho naravuze ni indirimbo navuze ngo icyo Imana yakuvuzeho ni ijambo risanzwe rizwi ariko navuze ni icyo Imana yakuvuzeho no kugikora izagikora kandi icyo yakubwiye bitandukanye n'icyo yakuvuzeho icyo yakuvuzeho kiri muri rusange hari igishobora kukikubwirira ku muhanuzi akabikubwira hari igihe gishobora kunyura mu iteraniro ry'abantu igihe tuba twateranye mu nsengero ariko hari icyo yakubwiye wenyine icyo yakubwiye rero ikakubwira ati nzagikora icyo gihe izagikora kuko ntibeshya ntinabeshya niteze no kuzabeshya navuga nti
hari ibyo anakubwiye uvuye kwiba ntabwo abikubwiye mbere yo kujya kwiba ubitandukanye ni indirimbo ariko ikubiyemo ubwo butumwa ibyo wibuka ibyo yakubwiye uvuye kwiba bitandukanye n'ibyo yakubwiye giye kwiba kuko tuzi yuko no mu mugani nyarwanda cyangwa umuco w'inyarwanda bavuga yuko ngigito kigora kikiri gito kandi umuhana avayo ntumuhana ajyayo urumva bayarangije gukora icyaha kuko ni imana iguha icyaha kuko iguha imbabazi kuko wakoze icyaha kandi imana ikababarira icyaha yari icyo yakubwiye uvuye kwiba kwica kuroga no gusambana wicaye n'ibindi n'ibindi byose wicaye ikakubwiye ariko hakaba ari icyo yakubwiye kizakora uzibuke yuko itabeshya bizabikora wakoze kitabura utumire bwacu yasinze cyane imana ibaho umugisha warusanzwe nzi wakire gute ubutumire bwacu ya ntago nari nkoze nuko z'Imana sigira muje nawe ambwira ati ndashaka yuko umena umutima ndashaka yuko umena umutima ukamena ikibyimba kirimo ufite ubuhamya bukomeye ya ukamena ikibyimba mu buhamya nta kibazo byiteguye sugira bakire gute ubutumire bwacu mwakoze cyane kutugirira icyizere buriya abantu benshi bajya batekereza ko umuntu kugutekereza ari ibisanzwe muri telefone yawe igendanwa kuri simukadi ushobora kuba ufite nk'abantu 400 kandi njyewe inyuguti yanjye ni yesi ndi mu bantu baheruka yego urumva kumperaho rero ukampamagara udahereye kuri a mbiha agaciro cyane mwakoze cyane namwe kubana natwe abatumirwa turabashimiye namwe babakunze tuvuze byinshi byatandukanye ku madini abiri uri muri he ese iryo urimo urahamanya ko wasimbukiye myumvire ukazagira mu ijuru singira ngo ndiko niyo tagete ibikukiza mu ijuru urabyubahirije turashimire cyane mwakoze kubana natwe mwe bakamana ryisanzuye mu Kwizera Yesu TV ibihe byiza kamerama wakoze wana wakoze kudukamera neza sinzi niba ukitureba neza twese tuzuyemo merci beaucoup ibihe byiza tuzongera wakoze tugira merci beaucoup ibihe byiza kuri mwese turabakunda kandi mukomeze mugira ibihe byiza amen Yesu niwe shuti yawe.